Shalom bavandimwe, nitwa Murindangabo Paul, nkaba nifuje gukora ino video kugira ngo mbamurikire impano y'Imana yampaye muri iki gitabo citwa Imbuzi, bisobanura kuburira. Imana yashyizemo umutwaro maze kubona ibiri gucaho, uburyo kitwitwaye, uraza kubona ku ishusho kino gihugu cacu ca Congo. Ndashaka kubureba kwa mamani muri rusange, by'umwihariko ubwoko bwacu. Bavandimwe, maze kureba, maze guhishurirwa, mbona yuko umuryango wacu wasubiye inyuma. Twaretse Imana, Imana nyakuri, Imana nyamana, ubwoko bwinjira mu bigirwamana, twibagirwa Imana. Tulembetse, ibintu byose biri kutugeraho nuko twaretse Imana nyakuri. Muri iki gitabo canje nanditse uraza gusangamo imiburo itandukanye iburira itorero. Bakristo bavandimwe, umuntu wese ugira umutwaro wo gusengera igihugu, je vous recommande, ni ukuri musome kino gitabo, kirimo ubwenge, muzahishurirwa byinshi. Ibyo nahishurirwa mbasha kubishyiramo ahangaha bigabanyijemo ibice bitatu. Igice cya mbere ni impanda, igice cya kabiri no gusenga guhindura ibintu, igice cya gatatu ni intambara ya nyuma. Mu magambo make kugira ngo wumve birimo ahangaha, nuko wabyitaho kandi ukita ko kuri iyi mbuzi. Ce n'est pas pour rien, ntabwo bije none ahangaha gusa, ni ibintu maranye igihe, ni umutwaro munini w'abantu basengera igihugu cyabo. Ndazi ko umutwaro uhorana, ndazi kubikora neza, ariko hari aho twataye. Twarataye ni ukuri, mbabwije ukuri ko twataye, ariko ibyo twataye igihe kirageze ni none ahangaha yuko duhindura amerekezo tugasenga by'ukuri. Nubwo dusenga ariko twarataye. Bakristo bavandimwe, mu gice cy'impanda uzasangamo ubusobanuro bw'impanda, uzasangamo umurinzi nyakuri. Ese umurinzi nyakuri ni nde? Basangamo inkuru ya Kayini na Abeli, uzumva ukuntu byagenze. Imana yaje kuburira Kayini, iramubwira ngo nukora ibyiza tuzemerwa. Kayini aramubwira ngo ntabwo izo ndi kujoma kurambwira ibintu tariho. Aramubwira ngo nukora ibyiza tuzemerwa, mwene data nawe none ahangaha nukora ibyiza uzemerwa, nudakora ibyiza Satani we ari hafi yitugatugura imbere yawe kugira ngo yangize ubugingo bwawe. Kayini yanze kumvira ararimbuka, natwe nitwanga kumvira nta bindi bisubizo, nta bindi bibazo, ni ukurimbuka. Ariko nitwumvira ijwi ry'impanda, nitwumvira umuburo uri kutuburira none ahangaha, ndazi ndashidikanya neza yuko tuzahabwa ubugingo. Ikindi kintu cerekana umurinzi nyakuri, Kayini aravuga ngo se ndi umurinzi wa mwene data? Icyo kibazo cyarashubijwe. None ahangaha si Kayini uri kubwirwa ni Murindangabo, nawe uzagerwaho n'ubu butumwa. Uri umurinzi w'ubwoko bwawe, uri umurinzi w'umuryango wawe, uri umurinzi w'igihugu cyawe. Ni jyewe nawe twakora umurimo. Uraza gusangamo mu gice cya kabiri gusenga guhindura ibintu. Ntabwo ari amasengesho yose apfa guhindura ibintu. Uratangamo inkuru za Eliya. Eliya yari umunyamasengesho, ahagarika imvura imyaka itatu n'amezi atandatu. Nuko yari umunyamasengesho, icyo gihe hari ivangirwa riri nk'ubu ngubu. Eliya abona ivangirwa riri mu buhanuzi, abahanuzi baramya Bayali, bakorera imana za Ezebeli. N'ubu ngubu Ezebeli ari gukora, nitutareba neza azangiza ubwoko. Niyo mpamvu umuryango wasubiye inyuma cyane, birananirana. Usanga abantu baravangiwe, abapasiteri, abashumba bose barananiwe. Si ukuvuga ngo
ni bose ariko harimo intore z'Imana niyo mpamvu ireba mbiranga ngo hacariho ibihumbi birindwi bitarapfukamira Bayali babandimwe abatarapfukamira Bayali nibitegure bahaguruke bafatanye n'abandi gusenga guhindura ibintu Nehemiya yarasenze gusenga kwiwe kubaka Yerusalemu ntabwo yasenze gusa ahubwo yakoranye umwete Dawidi yahagurutse akura igisuzuguriro ku bwoko bwa Isiraheli ni ukuri ni njyewe nawe twahaguruka tugakura igisuzuguriro ku bwoko bwacu icyo ngayeho